Ibihe byiza kuri wowe ukurikira amakuru n'ibiganiro kuri muri media ni buri mushya nawe kandi usaba kwibuka gukora subscribe kandi no kukazogira kugira ngo amakuru n'ibiganiro tubagezaho umunsi kundi bitazajya bigucika. Aha turi ni mu karere ka Nyanza ari kuvugwa inkuru y'umukecuru w'imyaka 65 bivugwa ko yakubise umukazana we w'imyaka 29 aramukomeretsa. Umukecuru uri mu kigero cy'imyaka 65 yatawe muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akaba akurikiranyweho gukubita umukazana we ufite imyaka 29 akamukomeretsa bikomeye. Inkuru dukesha ikinyamakuru Umuseke ivuga ko umukecuru watawe muri yombi yitwa Nirere wari utuye mu mudugudu wa Nyabisindu mu kagari ka Rwesero mu murenge wa Busasamana w'akarere ka Nyanza. Abaturanyi babo bavuga ko umukazana yagiye kureba nyirabukwe hanyuma nyirabukwe ahita amukubita inkoni yo mu mutwe aramukomeretsa. Bivugwa kandi ko umukazana akimara gukubitwa na nyirabukwe we yahise ajya kwa muganga ndetse yihutira no kujyana ikirego kuri sitasiyo ya RIB. Abatuye muri kariya gace bemeza ko mu busanzwe uriya mukecuru Nirere atumvikanaga n'umukazana we bishingiye ko umuhungu yashatse uriya mugore amushakiye mu nzu zo mu rugo iwabo annex, hanyuma kandi mu bihe bitandukanye bakaba baragiye bagirana amakimbirane. Gitifu w'umurenge wa Busasamana Bizimana Egide yemeje ko uriya mukecuru yatawe muri yombi akaba afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Busasamana mu gihe kandi iperereza rigikomeje. Uyu muyobozi yaboneyeho gusaba abantu kubana neza badakimbirana, haba hari ikibazo bafitanye bakakibwira ubuyobozi imbere, ubuyobozi bukaba bwabafasha aho kwihanira nk'uko uriya mukecuru bikekwa ko yabigenje.